Yes, turongeye turabasuhuje cyane inshuti bavandimwe bakunzi ba NZU market, mwebwe mudahwema gukurikirana iyi channel yacu ya NZU market. Reka tubasuhuze cyane kandi tubifurize gukomeza kugubwa neza aho muri hose nkuko rwose tuba tubibifuriza. Iyi ngiyi rero ni NZU Business Group Limited, tubagezaho imitungo igurishwa cyangwa se ikodeshwa, ariko kandi imitungo itimukanwa, no kuvuga amazu, ibibanza, amasambu ndetse n'amashyamba. Nkuko rero mwagiye mubibona mu mashusho cyangwa se nkuko mugenda mubireba, dufite etage nziza cyane kandi nini yo guturamo, ifite ubusitani bunini cyane, ifite parking nini cyane. Iyi nzu ya etage iri mu kibanza gifite 25 kuri 30 cyangwa se metero kare 750. Bivuze ngo rwose iri mu bibanza bibiri birenga bya bindi bya metero kare 300 nk'uko ubu ngubu ariko bigomba kuba bimeze. Iyi nzu ifite ibyumba 6 byo kuryamamo, ifite ibyumba 6 binini kandi byiza byo kuryamamo. Noneho buri cyumba kikagira douche na toilette byacyo. Si ibyo gusa rero, kubera ko ifite na salon, salle à manger binini cyane, ndetse na cuisine nini cyane, ariko kandi noneho ikagira na stock yayo yiyo cuisine, ndetse ifite na office. Iyi nzu kandi ifite annex yo hanze, irimwo igikoni cyo hanze, birumvikana, toilette na douche byo hanze, n'inzu twakwita ko ari y'umukozi w'amasuku yo hanze. Yes, ni inzu rero nini kabisa, ni inzu nini kandi yubakishije ibikoresho bigezweho biri durable. Ngiye babwira nayigereyemo iyi nzu rwose boss arayintambagiza. Ifite ikintu cyitwa urugi, ifite ikintu cyitwa ikaro, ifite ikintu cyitwa gypsum, inzu yose hasi no hejuru ifite ibintu bikomeye cyane. Akarusho kayo rero jardin yayo, ifite jardin y'agatangaza, ngira ngo ku mashusho muri kugenda mubibona. Ni inzu nziza rero cyane, ariko kandi iherereye hano mu mujyi wa Kigali hagati, neza muri quartier ikunzwe cyane, iri hariya rwose mu karere ka Gasabo, muri Kibagabaga. Iri Kibagabaga muri quartier nziza cyane igezweho nk'uko mugenda mubibona kuri aya mashusho muri kugenda mubona. Nuko rwose ari inzu nziza y'akataraboneka kandi ishaka amafaranga atari menshi, kuko iri n'ahantu heza, iri mu kibanza kinini cya double, mwabyiyumviye. Kandi rwose inzu ikaba ihendutse cyane ugereranyije n'aho iri, nuko ikibanza kingana, noneho nuko yubatswe n'ibikoresho biyubatse. Ngira ngo rero abari kuri YouTube cyaze mwebwe mudukurikiye, mukomeze mwirebera iyi nzu, ariko kandi muyishima, muza tuyibarangira. Reka nongere mbibutse service tubaha muri NZU, ngaruke noneho mbabwira igiciro cy'iyi nzu. Murabona jardin yayo, ifite design iteye ubwoba. Iyi ngiyi ni jardin y'iyi nzu, iyo ngiyo muri kureba rwose ni jardin yayo, ni inzu nziza cyane. Muri NZU rero tubarangira imitungo itimukanwa igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Niba ufite inzu cyangwa ikibanza cya isambu ushaka kugurisha, waduhamagara kuri nimero zacu cyangwa se ukatwandikira naha muri comment, noneho tukakugurishiriza mu gihe gito gishoboka. Niko kandi nawe ushaka kugura, tukurangira ahantu ho kugura heza rwose, heza hatari mu manegeka, hatarifite litige ari yose, kandi tukagufasha guhitamo ahantu hakugirira umumaro, ahantu hakungura mu gihe gito rwose gishoboka. Murabona iyi nzu amadushe n'amatoilette birimo, reba rwose ifite ibintu byinshi byiza kabisa. Si ibyo gusa tubakorera amapura y'amazu cyangwa se ibishushanyo by'amazu, tukanabubakira. Ngo inzu nk'iyi ngiyi ufite ikibanza, dushaka kuza tukayigushushanyiriza, tukagushakira ibyangombwa byo kubaka, ndetse tukanayikubakira rwose mu buryo bwihuse kandi udahenzwe. Ibyo ngibyo nabyo turabikora rwose, turabubakira kandi neza cyane. Ni nako kandi rero tumanaging imitungo yanyu, mwebwe mufite amazu, mwebwe mufite imitungo mutabonera umwanya wo gukurikirana, mutari mu Rwanda, muri mu kazi kenshi, se twebwe muyidushyira mu maboko tukayimanaginga, ubundi noneho
mukajya mubona rwose inyungu umunsi ku wundi cyane cyane, ariko dukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'abapangayi, ariko kandi tugashyiramo abapangayi. Ntushobora kubura umupangayi mu nzu yawe, dukorana rwose kirazira kikaziririzwa. Aha ni mu gikariro cy'iyi nzu, murabona ko ifite jardin kugenda paka no mu gikari no mu rubavu nayo hose ni amajardin, ni parking, kuko iri mu kibanza kinini. Mbibutse ko iyi nzu nababwiye ko iri mu kibanza gifite metero kare 750, nuko 25 kuri 30. Yes, dukomeza rero tubaha serivisi nyinshi nziza. Niyo uguze inzu cyangwa se ugiye kwimuka, ubundi turakwimura rwose, tukagutuza neza, tukakwimura neza. Muzi ukuntu kwimuka bitera stress, muzi ukuntu kwimuka bivuna, muzi ukuntu iyo umuntu yimuka ibintu byangirika, ibikoresho bye byangirika. Uretse no kwangirika, muzi ukuntu ibikoresho babyiba, ariko noneho twebwe turaza ukabidushyira mu maboko, hanyuma noneho tukagira gute, hanyuma noneho tukakwimura, tukabitunganya neza. Rido ugasanga twazimanitse, intebe twaziteye, ibitanda twabifunze, washaka ukigira mu kazi ukaza wiryamira rwose nta kibazo. Turakwimura neza cyane, ariko kandi twimura n'ama office n'ibindi tugenda tubimura kandi neza rwose. Iyi ngiyi rero iracyari Nzuri Business Group Limited. Mukomeze mukande subscribe kuri channel yacu ya Nzuri Market, mugende murebe ibyiza byose tubafitiye. Si ibyo gusa rero, tugira ikiganiro kuri Fine FM 93.1 buri munsi kuva saa 12 kugera saa 1. Nacyo mushaka kujya mugikurikiranaho, mugenda musobanukirwa byinshi ku bijyanye n'imitungo itimukanwa, ibibazo mufite tukababariza byinshi, igishushanyo mbonera byose. Ikiganiro cyitwa Igira Icumbi, mujye mugikurikirana, ariko kandi tubibutsa ko kiba kiri live kuri iyi channel ya Nzuri Market. Udakurikiye kuri radio wanagikurikira hano kuri Nzuri Market. Rero ni nako dushobora kubamamariza muri icyo kiganiro, tukabamamariza mwebwe mufite ibikorwa byanyu mushaka kumenyekanisha, kandi tutabahenze rwose ku mafaranga make cyane. Iyi nzu rero, iyi nzu mwakomeje kureba narondogoye, mwihangane. Aha ni muri saro hayo, murabona ko ifite saro nini cyane, kandi nziza rwose. Iyi nzu rero wayikunze ushaka kuduhamagara kuri 0788486797, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0781230123. Ariko kandi ushaka kudusanga aho dukorera hariya ku Muhima kuri Yamaha, ugeze muri Feruje neza umanuka usa n'ugana Nyabugogo, ni etage ya kabiri uvuye muri Feruje. Dukora muri etage yayo ya nyuma, mu muryango wa mbere mu gikari ureba ku Gisozi, ni etage ya nyuma, ni etage y'amatafari yemeza muyibona yanditseho Shema House. Ariko kandi mushaka kudusura ku zindi mbuga nkoranyambaga dukoresha, arizo Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Iyi nzu ariko kandi nabicije amatsiko mu mbabarire, sinutse no kubabwira igiciro cyayo. Iyi nzu ishaka 2,260,000 z'amanyarwanda, ariko ziri negociable. Nyirinzi ubundi yishakiraga 300,000, ariko turamwegera turamubwira muvandimwe, gerageza ugabanye kugira n'abakiriya bacu babashe kwishima. Iyi nzu ihinduranya amatara, ifite amatara y'ubwoko bwose ugenda uhinduranya, ifite saro 2, ibyo nabyo sinabibabwiye. Ni inzu y'agatangaza rwose. 260,000 nizo twayigejejeho, ariko kandi bitabujije yuko nawe waza, hanyuma nawe ugashyiraho akawe wayikunze, nawe ukakatuza, akongera akagabanya n'ubundi akajya munsi ya 260. Ni inzu rero nziza kandi rwose ishaka amafaranga atari menshi ukurikije aho iri, nkange wayigereyeho mba nabarebeye neza. Ubwo rero iyi nzu rwose turagushishikariza kuza ukayireba, ukayishima, ukagura utanayishimye, kandi uretse ko bigoye twakwereka n'izindi. Komeza rero kandi subscribe kuri iyi channel ya Nzuri Market, ujye ugenda ureba ibyiza byose tugenda tukugezaho, imitungo itimukanwa tugenda tukugezaho umunsi ku wundi, bityo utunganirwe rwose nk'uko duhora tubifuriza. Iyi ni jardin yayo, murabona jardin y'iyi nzu ifite jardin y'agatangaza, ifite jardin ikoze neza cyane, ifite jardin
ikoze neza cyane. Iyi nzu rwose ndebera inzu nk'iyi Kibagabaga muri ya quartier nziza rwose nziza. Turakurarikira rero yuko waza ukatwegera tukajya kukwereka iyi nzu, hanyuma rwose ukagerageza tugakatuza ukayigura kandi udahenzwe. Ntimucikwe rero n'iyi nzu rwose muntu wifitiye amafaranga yawe, iyi nzu ntigucike, ni imari turayigushimiye. Ni karibu cyane rero muri NZURI Business Group Limited no muri zo serivisi zose twagiye tubabwira yuko dutanga. Ni karibu rwose iwacu muri NZURI Business Group Limited. Umukiriya ni umwami, ariko kandi komeza ukande subscribe, ukore na share kugira ngo we kujya ucikwa n'ibyiza byose tuba tukugezaho umunsi ku wundi, ukomeza ukanda subscribe. Ni karibu cyane, turabakunda abakiriya bacu beza.